magnifique arahari chance deni ahandi uhanshirire eto hagati yabo umusifuza ubwo mehariya munyurangabo mu wo bita munyurangabo murindangabo moyize sona afere avuga ati uwo munota 25 uzagera rero yariye bibiri ubwo rero ntabwo za gutinda ko inota dufite si myinshi ariko hari derby bifite byinshi vugwaho bifite abakinnyi bari kwitegura bifite amaprime yemewe bifite abayobozi basuye amakipe bifite abazasifura ibifite ibintu byinshi ariko derby igira nabo nitagewe abanyamayeri bategura ibyo twe tutabona babona ibyo twe tutabona niyo mpamvu nabwiye ngo gacinya yabonye ko abakinnyi bashobora kwirara mbere y'abandi ajya ku bafatirana neza ku muri vestiaire bahita bategeka ko bajyana muri mu batana handi hantu hanyuzwe na hamwe bahita bahajya babajyana muri lokale icyo ni ikintu cyabonwe na gacinya wenyine nta wundi muntu ari wakibonye kuko afite ukuntu azi gutegura insinzi gacinya chance mu bantu batsinze derby mu buryo ayemeza buri wese ndibuka ukuntu byari bimeze yakeje cyabagacinya ntibyari byoroshye n'umwe muntu bagaragaje ko apera tayitinya siko bimeze kwaza uburyo itegura yarabigaragaje igihe cye munshyire ku ruhande rumwe nuwe mfata nk'umunyamayeri abantu babyemera babihakana uyu munsi uvuze ngo gacinya ntari mu gihugu wenda akaba yaramaze yibera nko mu Bushinwa wakumva ko nko kuri derby nk'iki cyangwa kuri matches za Rayon mu mitegurire hari ikintu kiba cyabuzeho ubihakana n'utazi iby'umupira n'utazi aba bantu bombi hakaza ndetse n'uyu mutaramu wundi eto udafite umwanya officiel muri apera akakanya tuvugana ariko jyewe kuri call conference harimo n'abanyamakuru babiri by the way ntavuze abaribo bagiranye kuri WhatsApp nakuyemo ko yijeje abafana ba Rayon intsi bambe ba APR intsinzi ikaba ndetse ariyo ngo mpano ya Noheli y'uyu mwaka n'abantu baziranye ubwabo amakuru mfite nuko bateze hagati yabo ari gacinya ari wo bita mupenzi eto kuri iyi derby bo uko bemerana cyangwa uko baziranye kuko n'abantu bavugana baziranye bivugwa ko umwe ngo avuga ko yatsinze undi igitego cye undi nawe ngo amutsinde ikindi niho rona ashaka kugira ngo abantu bahumve kuki bumva ko yari kamara mpaka kuri bo gasomborotso yazanywe na gacinya chance deni yari perezida wa Rayon Sports ikipe ya APR kazunguru ry'umfasha uza kumva kuko abaye mu buyobozi hafa aho hari byuzi mpa ntazi by'ubuyobozi ikipe ya APR yari ifite amakontra yabakinnyi harimo acuritse atariyo kamarade yabaga yarakoze ajyanye n'abakinnyi bazamukiye mu itimu hano mu Rwanda haje icyo gihe bagacinya barabimenya nk'abatawuneri nk'abanyamujyi barafite umuntu witwa Felix aba mu Budage wakoraga muri Ferwafa arabarabura yagiye mu Budage ugeze ufungwaho ababwira izo kontara uburyo zirimo ingoroji uburyo rero yakuramo abakinnyi kugeza icyo gihe ko byabaga ari twumvaga bidashoboka ko hari umukinnyi wava muri Rayon akuyemo iyo bambe muri APR itabishaka akajya muri Rayon ibyo bintu rero biravugwa biranugwanugwa Rayon igakandiraho ariko abakinnyi bakaboraho babihera ariko amakuru akagenda bayumva gutyo ko kontara ishobora kuba zirimo ingoroji haje kuza rero imbarutso ubwo ni igitego cya mbere cyatsinzwe na gacinya agitsinda eto je mfata karibo iyi derby bakiyeho abantu bazabibona byanze bikunze baravuga ngo nyamwanga kumva ntihanze no kubona kuri derby muzibonera ibidasanzwe muzabona ibizavamo muzabona inkurikizi icyo rero navugaga ubwo bibagize gutya rikabuze kunkurikirana rwa kwa mateka ubyumve haza umugabo wari ufite ikipe bita Topolčani yo muri Slovakia mwaramwumvise uwo muntu yego araza ashima abantu bane hano mu Rwanda uwo mugabo azanywe n'uwitwa Mupenzeto eto baga mu Birigi ntacyakora muri APR gusa ari umunyamupira uyikundira bisanzwe akaba n'inshuti yabamwe mu bayobozi bayo bakuru kandi aramuzana baraza bajya mu bareba makibakinyi mu makipe yose bakunda uwitwa Mborenga Fitina wakinaga muri Kiyovu akiri muto
batanga ibihumbi 10 by'idolari babiha kaburimbo nitwa Gasama Gera wiri Claude wari umuperezida w'ikipe uwo barabemera ko bagomba kumujyana bajya muri APR bashingimamo rwatubyaye Abuduru babakinyi bari batatu cyangwa bari bane bajya muri AS Kigali bashimamo Mutara Muwinzobe ninde Kalisa Rashidi Kalisa Rashidi harundi nibagiwe Iranzi muri APR bakuyemo ubwo bari babiri muri APR na Iranzi Jean Claude umugabo yarakomeye cyane muri Slovakia iwabo muri ikipe ya Toporchani abajyana muri Kenya kubashakira visa batatu barazibona rwatubyaye arayibura icyo bamuregaga icyo gihugu bari bagiyemo kiri muri European Union muri Schengen space sorry mu hantu nyine muri byo bita space Schengen mu bihugu by'Iburayi ariko rwatubyaye afitemo imiziro yari yaragiye acikira mu Bufaransa acikiye mu Bufaransa aza kugeza ubuzima buranga ajya no mu Bubiligi hose biranga ajya kwireportinga kugira ngo amugarure asaba ubufasha ino abamufashije na Fande James Kabarebe ni bamufashije kugira ngo abantu byumve ni kimwe na Buduru wabumutse muri reyo muri icyo gihe rero ubwo visa yayimwe kuko yarakiri muri litige nubwo bakwireportinga ukagaruka ariko birangira ugiye muri litige bakagufata imyaka 10 yarafite imyaka 19 icyo gihe bamukubita imyaka bwo bishobora kwitarana gera kuko abana b'ingimbi bari bagiye gukina icyo gihe twitegura kujya mu gikombe cy'isi cya 2011 cy'abana niyo mpamvu atabonye visa abandi barazibona ariko mu buyobozi bwa APR bwa buyobowe na Afande Imana muhiruko ridashira musema kweri ntabwo bo bari bazi ko hari uwayibuze bituma batumiza inama ku rubuga b'abakinnyi izaba bukeye bwaho urumva bamaze ibyo ibisubizo bimaze kuboneka bya visa bamwe bazibonye batazibonye byabaye ngombwa ko bazana bose ko bakabaye bari bagiye kubona visa ntabwo abandi bahise bakomeza muri Slovakia Sami ushatse wajya hano kugira ngo uze kunyumva na unyunganireho baragaruka haba inama bukeye muri APR n'abakinnyi n'ubuyobozi ariko abakinnyi bandi babonye visa ntibayitabiriye rwatubyeho yayijemo ariko umuyobozi ataramenya ko atabonye visa ntabwo bari bizi bari ari aragatebo kamwe n'abandi ko babakwiye babonye bose visa amubwira ko we abagiye ko atakimubare y'ikipe undi araba asa n'ubabaye ahamagara nyirarume witwa Gatosho w'umuyovu muramuzi amubwira uko bigenze ariko ahita nahamagara uwitwa Gacinya Chance Denis wo muri Rayon Sports amubwira uko bigenze ko urumva bari bari nitace yaragiye mugerageza byaranze mbere byarangiye Gacinya ahise amubwira ati iyizire inama yari itararangira y'ubuyobozi n'abakinnyi babona amafoto ya rwatubyaye mwarimo bizi icyo kintu cyabaye Gacinya yamaze kumusinyisha babona amafoto ari gucicikana yasinyiye ikipe umuyobozi ubuyobozi bwa APR babaza kamarade bimeze bite batifite amasezerano barabariza babariza basanga amasezerano n'amasezerano atafite ahuriye adafite icyo yasobanura umukinyi amaze guhabwa miliyoni 5 ziyazishikiriye ariko mbere uko azishikira nyirizina itararangira ngo yarahamagayemo avuga ati mura ko hano ko miliyoni 5 ziri tayari ko hano genzi bonye bamurya sinumva ko afite amasezerano kamarade avuga ko nta kibazo aba arasinyiye ifoto irasohoka igikuba kiracika APR yanga gutsindwa rwatubyaye bahite basaba byihuse ko yambutswa agakurwa hano mu Rwanda akajya kuba i Kampala akajya kuba i Bugande aho kugira ngo akinire mu cyeba hasuzu habe hagasuzuguro ubwo koko barabikoze bamugejejeyo ahantu agiye kuba basanga ni mwene wabo na Jarike umunyamakuru imfura yacu yego uwo mwene wabo mu mama wabaga muri urwo rugo ubwo n'umudamu waho nawe akurikira siporo yari amaze igihe abona ibyo bintu byakuru rukuru muri za social media n'imenyamakuru byo mu Rwanda ko rwatubyaye ashobora kuba yagiye muri reyo ababibwiye Jarike nk'umunyamakuru yabivuze nk'inkuru avuga ko ari Bugande APR irabimenya baramwimura bamukurayo nawe kuko reyo yari bamujyana i Nairobi muri Kenya muri Kenya hageze uwo mupenze toro utaraza gukorera APR ariko ari initace n'ubuyobozi bwaho yumvikana n'umuntu bitaga n'umunyaturuki izina riranshitse ryo we yitwaga niba ari Guragi bamushakira test mu ikipe bita Istanbul Başakşehir yakinagamo Emmanuel Sheya de Bayor ava muri Kenya ahita ajya muri Turukiya Turukiya ntabwo iri muri Space Schengen abantu babyumve niyo mpamvu visa aho yayibonye aragenda akora test mu myitozo aranayitsinda bemerera APR
n'umukinnyi ko bazatanga ibihumbi 200 by'idolari by'amayero sori bakagura rwatubyaye waguzwe 500 muri reyo APR mu mibare yayo ko bari bari ritaci na camarade ni ekipe muri Turukiya wo mugabo iranyimba wo munyaturikira aranchanze bapanga ko reyo bazayiha 100,000,000 bataba abantu reka ndakoresha iryo jambo n'abashonje itwa kwita 100,000,000 muri no transferi bazatuza kuko natwe ntago azabaje kudukina nta kibazo bazamureka bagacinya uko bameze ntago bakwanga 100,000,000 ubwo biremezwa amakuru namenye nuko yahinduye na rwatubye ahisa hindurana nimero baramubura gacinya ariko nk'umunyamugi aba yarakurikiranye amenya ko umuntu yagiye muri Turukiya ariko abura nimero ye ajya kuri Facebook aramwandikira kuri Facebook ntabwo rwatubyaye yashobye kujya ahubwo ari muri gahunda z'ikipe baramuhinzu nta ntazaba bamubwira ko transfer zarangiye ariko kazasinya mu kwa mbere mu iyo ikipe Istanbul Başakşehir yabagamo ba Adebayor Adebayor namushimye aravuga ati uyu muntu azava mu defensive w'ibihe byose mwiza cyane w'igitangaza ati mugumane kandi koko bamushimye 200,000 biraremeranwa yatasubira mu Bubiligi byo nakwinga bariyo baba hose hari umureyo wabonye to na rwatubyaye bari ubwo ni rwatubyaye wibwiraga uwo nyirarume ababona muri Turukiya ntabwo nzi izina ryawe ariko ni umunyarwanda ubayo ariko wo mureyo nawe wamenye amakuru abari ahantu bari hose baba bakurikirana ibyare bakurikirana n'amakuru y'ikipe yabo arabura gacinya gacinya aramwandikira ntiyamusubiza ntemera afite atuma wa muntu tugenda uzamundebere umubwiye ajye kureba ajye afungure Facebook aragendera muri uko arafungura Facebook gacinya nk'umutawuneri w'igikondo w'umunyamugi yigishije rwatubye muri chat ko yagize amuhana nimero birangira rwatubye apfuye mu mutwe ananirwa kwihanganira ukwezi n'iminsi ngahe hafi ya mezi bazasinye muri Turukiya bazasinye muri Turukiya mu ikipe mu kicuro cy'ambere wa Turukiya ni champion ikomeye ba Cristiano no bashobora kuba giye kujya muri Fenerbahce ba Mourinho batoje yo ba De Bayor ba Drogba bakinyi bose uzi bakomeye ba iriya champion irakomeye urumva yo kuba kazi amwica mu mutwe mukinyi yemera kuza abwira wa mugabo wa munyaturukiya amufashije kugera aho ngaho bategereje kontra urumva ntibarayibona ariko barabyemeranyije byose yabimubwiye asigaje amasaha kumva ukuntu gacinya aramwishe mu mutwe asigaje amasaha make ngo ahaguruke ku kibuga cy'indege nibwo yamubwiye ko agiye mu Rwanda umugabo ngahamagara mupenze turavuga ati se umuntu mubiziranye ko ngo agiye mu Rwanda ngo agiye gukina ikipe yamwe ngo yitwareyo ariko agiye muri Google wabona reyo ni ikipe nayo ikomeye ati ngo akazagaruka mu kwa mbere mu buryo bure official bati yego bati ntabwo twavuganye etungara hamagara mu Ryasini rwatubye avuga ko yanze ngo kumwitaba ariko ngo to yahise hamagara mu Rwanda muri APR ababwira ibibaye camarade n'undi musirikare ufite ranka rya koloneli ntibuko wari we yashwe kumenya iyo ni operation gacinya nibyo ndavuga gacinya ahantu abera mu biwe na leto baraziranye bihagije bajya gutegereza abona camarade kugira ngo amucakire ku kibuga cy'indege ubwire ati we VIP yari yaje n'ikipe na Turkish Airlines iyo societe y'indege ya Turukiya imuzanye Kigali naho barategereza gacinya giye kumwakira ntabwo azi ko APR babimenye naho bagiye kumwakira ageza abona ikirokoro ko hano yabagabye bombi se ku yabagabye bombi ko zaza oya eto akimara kumenya ko umuntu yuri indege yisaragura muri APR APR bagenda bagiye kumutegereza kuko yari yafashe amakuru wa munyaturukiya izina kukiri giye kwe kandi narindi yizipe umunyaturukiya ari muri Diro wari muri Diro Başakşehir niwe bimubwiye ati dore aragiye na nyeretse na tike ngiyi bita bimenya ari vo time igihe azagerera i Kigali indehe izaharandingira nuko byagenze aba tayari barabimenye gacinya ahageze abona camarade n'umusirikare waje kumutegereza kubera ko abariyo baba hose ari yeranje abanyabareyo bamusohorera muri aho imirambo isohokera mu kibuga cy'indege uri ahantu hagenewe imirambo gusa n'abakozi bajyanye n'ibyo naho rwatubyaye isokeye camarade isazi zirwa zimwudumaho na wa mugabo wamuherekeje bategereje rwatubyaye ahubwo bumva ko rwatubyaye ari kuri regionali mu myitozo abantu barabibonye rwatubyaye yaje kuvunika mu gihe cyakurikiyeho ariko amashyi yayabonye ndetse gacinyuma yanditse izina aza kuvunika avunika amezi menshi bituma na ya kontra atajya kuyisinya murumva hano iyo mu kwa mbere igitego cy'ambere ko gacinya yari yagitsinze yari yamuzanye eto rero yaje kuzihimura ate byageze APR barihayakira babona ko basuzuguritsemo ko umukinnyi w'umwana bareze n'iki bigenze gutya na Diru n'iki nicyo baharaniye bamucikisha ntikibaye birangiye babaye baruzinze nubwo atakiniye reyo neza yavunitse kuko bavunitse bagiye bari bugese zano bari bagiye deka noneho bashake Mangwende Mangwende APR avuga ati tugiye kwihimura bakoresheje eto nanone ariko wari utarafata akazi mu ikipe bati tugiye kwihimura natwe tutware Mangwende yari umuntu ugezweho pe aguruka ari umwana ukimbagira kabisa mu kibuga
ijya gukinira usizi kontara ye yarangiye kwa kuri mukina match sezo yarangiye nubundi APR bambereye gukinira usizi kwa Espoir APR bakoresha umuntu kuringamo hariya kugira ngo match nirangira amuzane ahita mupakira amuzane ariko abikora gisirikare ntiyazanamo amayeri y'umupira amusanga kuri lokale amubwira ati we kadogo match nirangira ntituzavuga nibyinshi ndagushaka umwana yikangamo mangwende yikanzemo ababiramenyekanye na gacinyana barimenyana bapiri nabayobozi b'ikipe gacinyana rutagambwa marite niba ni marite ndatekereza bajya kumutegerereza inyanza niba tari uyu ngo yuwa kumuvunyi ariko gacinyura harimo kugira ngo APR itaza kugira n'ahantu imufatira bamushyira mu modoka baramuzana sizo office bamujyanyemo baramusinyisha muzabona ifoto bamaze kumusinyisha ameze nko muri hoteli ku meza kagapapuro gahari icyakurikiyeho barakamuhaye koko bamuha n'amafaranga ariko muri APR babaza De Gaulle wari perezida wa Ferwafa uyu muntu aya masezerano ari valid bati wapi ariya ntaho Mwateje aga papuro aremerwa ntiyemera ariko ako gapapuro bakamuhaye nko kumwica mu mutwe kugira ngo bazamusinyishe bukeye hari nijoro bari bamugeje ikigara ari nijoro ntantu babona makashe ntaki baramujyana bamugeze iwe mu rugo bagacinya baramujyanye bamugeze ikabuga aho yatahaga kwa se na mama we icyo gihe rero hagataho eto yari yumvise ikintu byagenze abo yumva ko abari bakaniye abwira Raju wakinaga muri reyo w'inshuti ya Eto akaba inshuti ya gacinya icyarimwe akaba n'inshuti ya Rwatubyaye ati Raju mumbwire ko nabubone ikipe mu Bubiligi ntagira umuntu yumva n'umwe ibyo bya za penalty yabireke yine kariyeri ikomeye umuntu ahita nawe yangirika mu mutwe bamubwiye amafaranga atabaho acyumva kujya hanze Raju niwe waruzi wabo bamugejeje iwabo samunani z'ijoro Eto na Raju baba bagiyeyo kugira ngo gacinya taza kuhabatanga mu gitondo agiye kumufata ngo bajye kumusinyisha barazindutse bo na taxi voiture itwowe na kana bitaga ngo ni petit kakareyo nako ariko katazi ibiri kuba ko karatwaye ushoferi urumva ntabwo yinjira ahantu bari kuganira ba Eto na Raju baragenda bagana ariko Raju nawe yarazikari by'iburayi ahubwo etagezemo nibwo aganira n'ababyeyi bavuga ati abayobozi ba PL b'abajenerali muzi barashaka uyu mwana ngaze kubakinira isenga ruvuga ngo nibyo arababwiye ati narakwibyariye mbabarira numvise ko hari n'amazuba yatanga mbabara rwose ntuhindirirwe ubuzima ababyeyi bamushyizeho huti n'umukinyi arabyumva ariko hari undi mutoza waratoje mangwende mu bana nawe yaravuga ati APR nujyamo natwe ntituzaba icyo tubona ubu ngubu turakize twese uduhinduye ubuzima nawe bari bari kumwe aho ngaho n'abafashe gukonvinka ababyeyi kuko eto ntibari bamuzi ariko umutoza bari bamuzi nuko byagenze bazamutse bije muhanda munini bakuraje na gacinya nawe wabonye amakuru Raju amaze kumenya ukuri muri iyo ntoze yahise yandikira message gacinya aramubwira ati rero baramutwaye tugiye kumureba nzi ko ari by'iburayi none ubu tugiye kujya kureba ko turi mu rugo iwabo gacinya ngo yaje muri Range Rover ameze nk'uri mu masiganwa agenda akwepana n'abamotari bica bakuraje we yamanutse bo bakase nanone baje bazi Kigali baje Kigali bajya kuri officers mess aho abasirikare bakomeye biyakira hara ku kimihurura kuri Minadef niho babakiriye babandi ubwo aba kamarade arahari afande navuze nyakugenda Imana imuhe uko ridashara arahari afande James nyuma y'iminota 40 nawe yarahageze abaha n'amafaranga buri muntu wese yamuhaye yabakururiyemo ariko umuntu wese waruraho ngaho na bamutoza n'abandi bose batwaye $300,000 by'idolari bitari signature bitafite aho bihuriye ibyo bemereye mangwende simbizi neza sinamenya amadetay yose kazungu wenda arabizi ibyo yasinye ntago mbizi ariko nuko byagenze Eto aba yihimuye kuri gacinya na APR bihimura kuri gacinya nuko byagenze nuko byagenze Raju bagira ngo yagambanye yarafi kontrere irangiye bagiye kumwongera kontra bahita bayisesa bamubwiye ati watugambaniye niwe utumye agenda biba kimwe uyu munsi rero mbabwiza ukuri aba bagabo mu ntego bigiraniye ndishuwa finale yabo yino nta wemera ko yatsinzwe muri iso gihe naho bakuruje gusa ahande to burya yaje gacinya yaravuye mu ikipe naho bongiye gukuruza ubu ngubu arya kuri Yannick nago eto yarahari oya cyo gihe ntabwo yarahari ari gende baturunaga ba kamarade kuko icyo gihe n'umuntu imbere yarahari ariko atari umukozi yabikoze atari umukozi ari diyo yagiye gito niyo yatumye banamugirira icyizere muri APR baramuzana uko byagenze kuri uyu wa gatandatu rero gacinya ku ruhande rwe abari hafi ye barakwemeza ko yijeje abariye ko insinzi ihari nk'uko n'izindi zabonetse
nkuko nubundi yabonye ko abakinnyi bashobora kuba muri concentration ku mayeri ye yabagaragara n'atagaragara ibivugwa n'ibitavugwa ibyemewe n'ibitemewe ibyo biramureba n'uburenganzira bwe genemera ko umuntu ashaka insinzi mu nzira yose cyane na yeto kandi ngo yararahiye binyuze kuri yo press yo call n'abari hafi bazi bya peri bya nyabyo bijeje insinzi ariko ya yindi itagibwaho impaka itari mu rujijo itarimo kuvuga ngo se bigenze gute bizeza abakunzi ba Rayon Sports kuwa mbere tuzamenya ninde wigiza nkana ninde utsinzwe gaheza kamara mpaka hagati y'abagabo babiri baziranye bo muri stade y'uzu n'ibyo bindi ngo nabakirana baziranye ngo berekane utunogo bo baraziranye kuwa mbere tuzamenya wakaguyemo rero ko bikomeye okay minota 240 mu kiganiro cya mbere cya sport mu Rwanda turabashimiye cyane abo twabanye mu gihe cy'amasaha 4 ndagushimiye cyane Samira urakoze cyane Rika ndagushimiye cyane Sinya Kazon Clever yes urakoze Rika ndagushimiye cyane Muramira Regis ahantu hose Yeah, urakoze cyane umutasi. Reka tunashimiye Sinya Sam Karenzi umunyamakuru wa mbere mu Rwanda. Tunamwifuriza gukira vuba. Derancho James yamaze kuba igera mu tunashimira cyane Magnifique wadufashije.